dukomeze n'izindi verb. Nabwo iri somo ni rirerire gukorera kwigisha uburyo ki dukoresha amaverb agiye atandukanye yo mu rurimi rw'icyongereza. Dufite verb to go, hano verb to go, to know, to see bivuze kubona, to see kubona, to stand, to think. Hano dufite stand, hano dufite think bivuze gutekereza. Okay, yes. To go kugenda, iyo murayizi mwese. To know murabizi ko ari ukumenya. To see murabizi ko ari ukubona. To stand murabizi ko ari uguhagarara. To think murabizi ko ari ugutekereza. So ushobora gukoresha iyi verb uvuga ngo I always go to job. Bivuze ngo buri gihe njya ku isoko. I always bivuze buri gihe. I always go to job, buri gihe, ku kazi. I always go to job, buri gihe njya ku kazi, sibyo? Hanyuma ariko ntabwo ari interuro nakifuza ko twiga ku verb. Interuro nakifuza ko twigaho iravuga gutya: let's go to the, ubundi ugahita ahantu ushaka ko mujya. Let's go to the, ugahita ahantu ushaka ko mujya. So iyi nteruro iravuga ngo reka tujye. Rimwe ushobora kuvugamo let's go to the job, reka tujye ku kazi. Kabiri ushobora gushyiramo stadium, kuri stade, stadium, let's go to the stadium. Gatatu to the hospital, reka tujye ku bitaro, hospital. Kane market, ushobora gushyira market, let's go to the market. Gatanu ushobora gushyiramo wenda let's go to the job, to the restaurant. I don't know if it's like this. So let's go to the job, reka tujye ku kazi. Let's go to the stadium, reka tujye kuri stade. Let's go to the hospital, reka tujye kwa muganga. Let's go to the market, reka tujye reka tujye ku isoko. Let's go to the restaurant, reka tujye kuri restaurant. So ikintu nababwira ngo iyo ubwiye umuntu ngo let's go to the, umubwiye ngo reka tujye, ugahita ahantu ushaka ko mujye bisanzwe. So nkeka ko iyi ari interuro nziza kuko ushobora kuyikoresha anytime ubwira umuntu ngo reka tujye ahantu runaka. Ubwo mwabyumvishe, nkeka ko mwanamaze kwandika. Tugeze kuri verb to know. To know ushobora kubwira umuntu ngo I know you, ndakuzi. I know you, ndakuzi. Noneho mvuze ngo I know you, ndakuzi, ushobora yo kwisimbuza English ukavuga ngo reka dufate urugero I know English, uvuze ngo nzi Icyongereza. Hari English ushobora kwasimbuza mathematics. I know mathematics, nzi imibare. I know computer science, nzi computer. I know how to swim, nzi koga. So iyi ni verb to know ivuga kumenya, uvuga ikintu. Iyo uvuze ngo I know ikintu urengeje uvuze ku kizi. So to see ushobora kuvuga ngo I see you every day. I see you every day, nkubona buri munsi. I see you every day. I see you every day, njyewe mbona wowe every day, buri munsi. I see you every day, nkubona buri munsi. Ushobora kubwira umuntu ngo stand up, umubwira ngo haguruka, uvuze stand up gusa. Noneho to stand bivuze guhagarara. Iyo ubwiye umuntu ngo stand up, umubwira ngo hagarara, nyine haguruka. So this is the true way to use this verb. So stand up, haguruka. So reka tujya kuri to think. To think bivuze gutekereza. So iyo ushaka gukoresha uvuga ngo think about it, bitekerezeho. Think about it. Ubwira umuntu ngo bitekerezeho. Nujya ubwira umuntu ibintu ukumva ntabwo ari kubyumva neza, jya umubwira ngo think about it, bivuze ngo bitekerezeho. Yes, muraza kunyuma tudatinze tugere no ku zindi verbs. Yego, izindi verbs zirimo to take, to do, to believe. Okay, reka izi ngizi nzikureho tugere ku zindi, nizere ko mwamaze kwandika. So reka tugere no ku zindi verbs. Dufite verb nyinshi zo gucekinga uyu munsi.
nababwiye ngo uyu munsi turareba iri somo turareba hano, turarebaho igice cya mbere, igice cya kabiri kiri kuri mwarimu wa mbere. Urandika gutya kuri YouTube mwarimu, okay, so ariko igice cya kabiri gishobora kuba ari iki, mwarimu wa mbere. Igice cya kabiri ko ni iki ngiki, n'ubundi ndabona nakigezemo. Ubwo ngubwo ababizi mwahageze. So dufite verb ivuga to think, to take, to do. Hano dufite take, do bivuze gukora. Dufite believe, show, believe. Believe kwizera. Show like, show like, to like ni gukunda. So yes, to take bivuze kujyana cyangwa gufata. Iyi verb ikoreshwa mu buryo bubiri, kujyana cyangwa gufata. Ushobora kubwira umuntu ngo take my car, uba umubwira ngo jyana imodoka yanjye. Akamubwira ngo take medicine, umubwira ngo fata imiti. Yego, urumva ikoreshwa mu buryo bubiri. Take my car, jyana imodoka yanjye. Take my money, jyana amafaranga yanjye. Take my keys, jyana imfunguzo zanjye. Take my, jyana iki cyanjye. Kukijyana nyine kuba yagenda akagifata akakijyana, mwumva ikinyarwanda. Okay, naho take medicine navuze ngo fata imiti mu rwego rwo kuyirya. Ukajya muri restaurant bakakubaza ngo how can we help, ukabwira uti I want something to drink, bakakubaza ati what would you like to have, ukavuga ngo I will take coffee, ukavuga ngo ngende ndifatira agakawa. So ubu buryo bwo gufata ukoresha mi verb ni uburyo bwo gufata ikintu ugiye kukirya. Yes, that's how it works, ikora mu buryo bubiri. Dufite verb to do bivuze ngo wenda urugero I do my job. My job bivuze ngo nkora akazi kanjye. I do my job, nkora akazi kanjye. So here is how it is used. Ako tugiye kuvuga ngo we akora akazi ke w'igitsina gabo, twavuga ngo he does his job. Iyi gatira does kubera impamvu nababwiye mu gice cya mbere. So he does his job, akora akazi ke. Okay, tukore kugira ngo dukomeze turende n'ibintu. To believe, ushobora ngo I believe in God. I believe, kuko believe bivuze kwizera. I believe in God, nizerera mu Mana. So ushaka kubwira abantu ngo nizerera mu Mana, jya ubwira ngo I believe in God, bivuze ngo nizerera mu Mana. I believe in God, nizerera mu Mana. So tujye kuri to show bivuze kugaragaza. Ushaka kubwira umuntu ngo show me your hands, bivuze ngo nyereka ibiganza byawe. Show me your hands. Sorry, show me your hands, bivuze ngo nyereka ibiganza byawe. Hands ni ibiganza, ubwo umuntu ngo show me your hands, ubwo nyereka ibiganza byawe. Hano hari hands ubikuye ugashyiraho telefone ukavuga ngo show me your phone, umubwira ngo nyereka telefone yawe. Show me your girlfriend, nyereka shere wawe. Show me your mother, nyereka mama wawe. So interuro ya nyuma isa nk'ari bonus ni to like, aho tuvuga ngo I like, hanyuma ukarenzaho ikintu cyose ukunda. Rimwe, I like money, nkunda amafaranga. I like kabiri, I like people, nkunda abantu. Gatatu, I like peace, nkunda amahoro. Kane, I like my mother, my father, ushaka kuvuga my, ushaka kuvuga ikintu ukunda ari cyawe. I like my father, I like my mother, n'ibindi byinshi ushobora kugenda uhuza hano. Iyi ari bonus, aho mbaha interuro ushobora kuzurishamo mu tuntu tugiye dutandukanye. So I love you so much, stay tuned, mwibuke gukora subscribe, udusupportinga, amasharinga, kugira ngo aya masomo akomeze kugera ku bayakeneye bose. We love you so much, stay tuned.